Naraye mfite. Uzi ko nabuze n'ibitotsi mwa? Ubu bitewe n'iki, bitewe n'ibitotsi nabuze, ubu ngubu n'akazi kose nabona nagakora, ibyo byansaba cyose. Papa yaraye ari gutaka sha. Bitewe n'iki? Ubundi se bitewe n'ubusa mu nda. Are you playing? Ubundi se waba nta kazi ubona, ukorera 100 ku kwezi, Are you playing? kugira ngo wabaho ubuzima wifuza? Ariko nabimenye, papa yarangiriye inama yo kuba umutekamutwe. Jesus! Tubyemeranya ahora. This man! Ukora mu buhe buryo? Bw'abapasiteri. Ego sha, uguye ku ngingo itari iy'igisheke, ni uko nyine nta cyuma mfite mba yigukatiye. Ku gahunda yayindi, gahunda ni iyihe? Gahunda nituburisha ubwenge ntabwo buzashira.